tulure nachachirara chinzerere watu nyesa Surukundo rw'Imana yacu wagera iki n'ijuru n'isi baruririmbe kuge Zishiraho abangimana nibayisenge bazapfa bose bekwibukwa nyamarurwo tagira kagero wirukunda twabari mwisi irwo rutazashira mbesu wagereranwa n'iki ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka yose ijuru n'isi n'ijuru n'isi baruririmbe ngeze iteka ryose. Data tunyuzwe n'urukundo rwawe. Haleluya. Kandi kwikunda mwana wayo njye nikwikunda ntakwiriye nari umugome n'ukwimpa wambambirwe ku musaraba mubo yacungu zayo maraso ziyuko nanjye ndimo zajya ndirimba urwo rukundo rukwize mw'isi yose. Haleluya. Aho uriho
hose muri kano kanya ndakwifuriza kumva uguwe neza mu rukundo rw'Imana aho uri hose muri kano kanya ndakwifuriza kubona ikiganza cyiza cy'Uwiteka kumva urukundo rw'ijuru ruri kumwe nawe muririmbye hano yararirimbye ngo mubo yacunguje ayo maraso nzi yuko nange ndimo haleluya Itero cya kabiri yaravuze ngo ingoma zose zo mu isi yacu zijya zihita zigashiraho abami barasimburana abayobozi n'abatware bagasimburana ku butware no ku buyobozi bwabo ariko Imana yacu ifite yayibanjirije ifite izayisimbura haleluya haleluya Yesu niwe wenyine watumara inyota, Yesu niwe wenyine watugirira neza. Uyu munsi n'undi minsi twongeye guhabwa, twongeye kugirirwa ubuntu kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri kano kanya. Mu gihe gitoya cyane ndabakiriye mwese kugira ngo twinjire mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana nahaye umutwe uvuga ngo Uwiteka aguhaye abagufata amaboko. Data aguhaye abagufata amaboko. Mu rugendo umuntu akenera abantu bagenzi be, mu rugendo umuntu akenera abamufata amaboko, ariko hari igihe bakenera ukababura. Ariko uyu munsi ndashaka kukubwira ngo hari icyo Imana ivugana nawe, yuko yiteguye kuguha abantu bagufata amaboko. Mose ni umwe mu bakozi b'Imana bahambaye tubona mu isezerano rya kera, ni umwe mu bahanuzi tubona mu isezerano rya kera bakomeye cyane, yewe ndetse nta n'umuhanuzi wamurushije kubana n'Imana mu isezerano rya kera n'umwe. Ariko hari aho yageze, Abisirayeli bajya barwana akazamura amaboko bagatsinda, yananirwa yayamanura bagatsindwa, biba ngombwa yuko abagabo babiri turi buze kureba basuzuma bagasanga insinzi yabo nta handi ishingiye mu kuzamura amaboko kwa Mose, kandi babona yananiwe. Bibiliya iratubwira ngo bamutega ibuye yicaraho, baraza bagira uruhande rwe baba nk'inkingi, bamufata amaboko barayazamura. Nubwo Mose yarananiwe ariko hari abamufasha amaboko, arakomeza arazamuka aguma mu kirere. Haleluya. Uwiteka kuri uyu munsi nawe aguhaye abantu bo kugufata amaboko. Jesus. Haleluya. Mbahaye ikaze rero mwese abarangije kugera ku murongo, mbahaye ikaze abarangije kuba connected. Tugiye gusenga, twari turi mu mwanya wo kuramya Imana, twari turi mu mwanya wo kurindirana kugira ngo hagira abahagera babe online, hanyuma ubundi tuganire ijambo ry'Imana. Mbere rero yuko twinjira mu nyigisho y'uyu munsi nyirizina, nk'uko mwabibonye kuri
platforms zitandukanye aho tunyuza amatangazo tubamenyesha ibyo turi buganireho nkuko mwabibonye kuri uyu munsi turaza kuba tuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo data aguhaye abo kugufata amaboko. Ariko mbere yuko tuyinjiramo reka tubanze dusenge twiragize Imana kugira ngo irusheho kubana natwe muri uyu mwanya kandi irusheho kutwigaragariza kuva dutangiye kugeza dushoje. Data mwiza mu izina ry'ububasha ry'umwami wacu Yesu Kristo, ngushimiye kugira neza kwawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ubuntu bwawe, ngushimiye kuri umwami w'abami. Uyu mwanya mwiza ndasenze abana bawe bagize igihe cyo kubasha kwikonekta kuri platforms zitandukanye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndabasengiye kugira ngo ubane nabo, ndabasengiye kugira ngo umwuka wawe abane nabo, ndabasengiye kugira ngo ikirere connection zitandukanye bari gukoresha kibashe kubakundira, babashe kumva ijambo ryawe, ibashe kugera aho ibakuragire naho ibageza. Kandi ndasenze ngo umwuka wawe abane nanjye, nanjye ndusheho kubasha kuri bashyikiriza uko ubyifuza. Aba ari njye, aba ari bo, izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina ry'ububasha ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Welcome once again muri uyu mwanya mwiza tugize muri aka kanya keza tubonye tugiye kuganiramo ijambo ry'Imana. Turi bwifashishe amagambo ari mu isezerano rya kera, amagambo atwereka uburyo Imana yabanye n'Abisirayeli mu ntambara bagiye barwana. Ni amagambo ari mu gitabo cyo kuva Exodus cyangwa Exode ku bafite Bibiliya y'Igifaransa, yimuka Misiri ku bafite Bibiliya ntagatifu, hanyuma kutoka ku bafite Bibiliya y'Igiswayire. Mu gice cya 17 niho tugiye gukura amagambo turi buganire uyu munsi. Kuva mu gice cya 17 niho tugiye gukura amagambo turaganira kuri uyu munsi. Nahaye umutwe uvuga ngo Uwiteka cyangwa data aguhaye abo kugufata amaboko. Reka dusome uhereye ku murongo wa mbere. Haravuga ngo iteraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'i Sini, baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu, nt'amazi yo kunywa yarahaye. Nicyo cyatumye abantu batonganya Mose bakamubwira bati duha amazi tunwe. Mose arababaza ati mu ntonganiriza iki kuki mugerageza Uwiteka? Abantu bigira bagirira inyota bitotombera Mose bati niki cyatumye udukurira muri Egiputa kugira ngo utwicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu? Mose atakira Uwiteka ati aba bantu ndabagenza nte, bashigaje hato akantera amabuye. Uwiteka abwira Mose ati nyura imbere y'abantu ujyane bamwe mu bakuru b'Abisirayeli witwaze inkoni wakubitishije rwa ruzi ugende, nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'i Horebu, ukubita icyo gitare amazi aravamo abantu banwe. Mose abigenzereza atyo imbere y'abakuru b'Abisirayeli yita aho hantu Masa na Meriba, kuko Abisirayeli bamutonganije kandi kuko bagerageje Uwiteka bati mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari. Iki ni igice cya mbere cy'70 igize igice cya 17 cy'igitabo cyo kuva. Nicyo tugiye kubanza kuganira, hanyuma turaza kuza kwinjira mu gice cya kabiri nanone kigizwe no guhera ku murongo wa 8 kugera ku murongo wa 16. Muri iki gice cya mbere ikiganiro Mose yagiranye n'Abisirayeli kiratwereka yuko umuntu ashobora guhaguruka Imana yavuze. Umuntu ashobora kujya mu rugendo Imana yavuganye nawe. Umuntu ashobora gutangira ministeri Imana yavuganye nawe. Umuntu ashobora gutangira business Imana yavuganye nawe. Umuntu ashobora kuva ahantu hamwe to shift from one place to another Imana yavuganye nawe rwose abibona. Ariko iyo ntabwo ari garanti ivuga yuko utazahura n'intambara. Cyokora garanti naguha ni yuko nugira inyota uri mu rugendo watangiranye n'Uwiteka, Uwiteka azaguha amazi yo kunywa, ntabwo uzayabura. Indi garanti naguha ni iyi, nuko nuhura n'abanzi Uwiteka azakurwanirira. Haleluya.
abantu bagize inyota bitotombera Mose reka mubwire inzira ijya mu butayu cyangwa inzira igikana ninyura mu butayu inshuti yanjye inzira igikana ninyura mu butayu ntuzifuze kuba nk'uko umuntu abayeho udashaka kunyura mu nzira yanyuzemo nta musirikare w'umusirikare ukomeye ngo azaba umujenerali azaba umumajoro azabe azagire ranka runaka atarabanje guhera kuri ya yindi bahera aho soruda cyangwa private akagenda azamuka ava ku ngazi ajya kuyinda ava ku ngazi ajya kuyinda nubwo n'umujenerali ukifuza kuba nkawe get ready to pay the cost jya witegura no kwishyura ikiguzi kingana n'icyo yishyuye kugira ngo agere hahandi haleluya muri iki gice cya mbere aho niyo magambo nshaka kukubwira nubwo n'umuntu ukifuza kuba nkawe nubwo n'umuntu wihuta utera imbere muri business ugashaka kugendana nawe banza usubira inyuma gato yumenye n'amateka ye Abisirayeli bahagurukanye n'Uwiteka bageze mu nzira ikibazo kiravuka Mose benda kumutera amabuye kubera iki mu by'ukuri bavuye mu Giputa batari bamenya mu mitwe yabo bari batari bemera neza yuko bagikana no guhaguruka bahagurutse basa n'abarwana niyo mpamvu bavuga bati niyo mpamvu bamubwiye bati duha amazi yo kunywa Mose arababwira ati murantonganyiriza iki kuki mugerageza Uwiteka abantu bagirira inyota bitotombera Mose bati niki cyatumye udukurira muri Egiputa kugira ngo utwicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu tutiyani aho we ntujye ugera mu rugendo ukanamuka ugahita uvuga uti mana uri hehe iyo urugendo warutangiranye n'Uwiteka ibyo uri gukora byose uri kubikora nta mutima ugucira urubanza iyo ibibazo byose unyuramo bitagukuye mu gakiza ukaba urwana urugamba ariko ukira urwanira mu ruzitiro rw'agakiza uzitiwe n'agakiza haleluya utakavuyemo utabivuyemo Imana irakomeza ikabana nawe. Imana ibwira Mose ati noneho ariko Mose nawe yari umugabo mwiza cyane. Yabwiye Imana ati sasa Mwenyezi Mungu Mola basi nifanyeje? Hawa watu nitawapa nini? Eti wamegoma wanasema ya kwamba wanakufa na kiu. Nifanye nini? Haramura kantu gato gusa ngo bantera amabuye banyicisha amabuye Mose muri iki gice nizemo yuko ni ngombwa yuko tubwira Imana mu magambo ya nyayo how the situation looks like tukwiriye kubwira Imana uko ibintu bimeze tudaca ku ruhande bakristo nkunze kubabwira kenshi ngo mureke uburyarya tureke uburyarya ku buryo dushobora no kuryarya Imana ukayijya imbere wumva warangiye ngo ni ukuri Imana ngo ndagushima ngo ayi ngo ntacyo utakoze kandi mu mutima rusiba uvuga utari kubundi bukuva namenye Imana nageze kuki bakanaka bateye imbere aba naba bateye imbere gende hacyo na kimwe ngeraho ibyo biri muri wowe bari ibyo uvuga yibwira uti Imana njyewe ndebye mbona kuva twatangirana urugendo nsubira inyuma yes ambieni Mungu kwa ukweli jamani tubwire Imana tuyibwira ukuri kungana n'ukuri mu mutima wacu kuko ninabyireba ababisirayeli nabo ndabashima nubwo bari barimo bitotomba ariko babwije Mose ukuri baramubwira bati sasa wadukuye mu Giputa utuzana kwicwa n'inyota n'abagore n'abana bacu ni ikintu gikomeye abagabo bankurikiye muri kano kanya murabyumva Bibiliya ivuga neza yuko kwifuza k'umugore kugarukira ku mugabo yamufite ni wahanga amaso kwifuza kw'abana iyo bafite mama wabo kurabanza kukagira kuri mama wabo kwagira kuri mama wabo yabashije kugukemura aragukemura iyo atabashije kugukemura arababwira ati mugende mubwire so papa wanyu aba bagabo bari baremerewe ibyifuzo byavaga mu bana bikava no muri banyina bakaza papa icyaka kiratwishe utwo kurya bari bakidufite baratugendanaga
icyaka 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 turapfuye birashoboka yuko harimo nabapfuye ntago bibiliya iduha detaye neza birashoboka yuko harimo nabantu bapfuye bishwe n'inyota aba bagabo nabo bavuga kuri nkuko kuri mu mitima yabo baragenda babwira Mose bati rero Mose niki cyatumye tuzana gupfira hano nabagore bacu n'abana ba Mose yari aremerewe kubera ko yari yikoreye imitwaro y'uburyo butatu iy'abagabo iy'abagore babo n'iy'abana babo nawe ahita ahindukira ajya kuyikoreza Imana dore umugabo nyamugabo ijambo ry'Imana riravuga ngo tuyikoreza amaganya yacu yose kuko yita kuri twe haleluya ahita yijya imbere arayibwira ati aba bantu ndabagenza ne bashigaje hato bakantera amabuye Imana nayo ihita imuha igisubizo iramubwira utunyira imbere y'abantu jyane bamwe mu bakuru b'Abisirayeli witwaza inkoni wakubitishije rwa ruzi ugende reka nkubwire inshuti yanjye uyu munsi ibibazo bishobora kuba biri kukugeraho uri head of division mu kazi runaka uri head of department mu kazi runaka uri umugabo mu rugo uri umugore mu rugo wibana niwe nta mugabo ufite inshingano zose nizawe uri umwana kandi ni wowe ubasha kureberera abari umuna bawe ni wowe ufite inshingano ibibazo byose biraza bikakugeraho byakugeraho ukaba ukubigenza ariko ndashaka kukubwira kuri uyu munsi ngo hejuru y'ibyo hari Imana yakuremye babigushyikirize nawe ubishyikirize Imana uyibwira uti aba watu nifanyeje haleluya these people are in my duties and responsibilities so how will I deal with them dear God jimbere y'Imana ubivuge uko biri nibwo buryo bwiza bwo kugendana n'Imana ibyo nibyo bizatuma ubwo Imana ibone ikibazo cyose uhuye nacyo ari utakira bwa mbere haleluya haleluya iga gutakira Imana mbere iguhishurire cyangwa igushyire ku mutima umuntu ushobora kubwira akagufasha twemeranye neza yuko Imana hari ibintu ikora nta muntu bigize mu ruhare ariko hari n'ibindi byinshi ikora abantu tubigize mu ruhare niyo mpamvu kuri uyu munsi inyigisho yanjye ikubwira ngo data akuremeye abantu bo kugufata amaboko haleluya urugamba rwa mbere rwari urw'amazi hagiye gukurikiraho urugamba rwa kabiri rwo guhura n'abamareki dusome none igice cya kabiri cy'inyigisho yacu turahera ku murongo wa 8 tugere ku wa 16 w'igitabo cyo kuva mu gice cya 17 hanyuma nitumara kuhasoma tukahaganiraho turinjira mu gusenga ndashaka kukubwira ngo uyu munsi ubiteka yiteguye kuguha abantu bo kugufata amaboko ushobora kuba ufite ibyo watangiye rikanga mu rugendo urabona ufite intege nkeya ariko Imana nkorera yantumye ngo nkubwire ngo oh haleluya he's ready to give you some people who will help you who will hold your hands haleluya haleluya abantu bo kugufata amaboko igihunaniwe dusome duhereye ku murongo wa 8 igitabo cyo kuva igice cya 17 umurongo wa 8 maze haza abamareki barwaniriza abisirayeli irefidimu abisirayeli bamaze guhura n'ikibazo cyo kwicwa n'inyota ngo bagire ngo kirakemutse habahaje noneho ikindi kibazo cy'abagiye kubarwanya bitwa abamareki bakabarwaniriza ahantu hitwa irefidimu abarokore bakunda kuvuga ngo ikigeragezo kimwe gishira ikindi kivuka ngo ikibazo kimwe kivaho ngo ikindi kiki cyavutse ngo ikigeragezo kimwe ngo gisaza ngo ikindi kigeze mwibagara ngo ibindi ba mbese n'ukureba uburyo ubuzima it's like a succession of challenges and trials and temptations and issues and battles and everything of that kind ariko nta kibazo niyo mpamvu bibiri tubwira ngo tukiri ku isi dufashe igihe mu ntambara Paulo yigeze kuvuga ngo jyewe ngo ntera ibimfunsi ariko ntabwo ndi nk'umuntu urusha ndareba neza ngacunga neza icyo ngiye gutera nkagitera kandi nkagihamya turi mu ntambara rero turi mu rugamba rwo mu buryo bw'umwuka turi mu rugamba rw'financial rugendanye n'ibitubeshaho bya buri munsi tukiri ku isi dufashe igihe mu ntambara mu byemere ariko ni muhumure dufite uwatuzanye ku isi ntazadusiga ntazaduhana ntazadusiga twenyine niyo mpamvu nkubwira kuri uyu munsi ngo Uwiteka yiteguye kuguha abantu bo kugufata amaboko aho naniriwe waje ku isi uzanywe n'umuntu urerwa warizwe n'umuntu izina witwa waryiswe n'umuntu niyo mpamvu Uwiteka kuzaniye n'abandi bantu bo kugufasha nubwo wahemukiwe n'abantu ariko ni igisubizo kiri mu biganza by'abantu haleluya
Mose abwira Yosuwa ati udutoranirize ingabo mugende mu rwanya b'Amareki ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Ibanga rya Mose ryari muri ya nkoni Imana yamutorejeho gukoraho ibitangaza. Ibanga rya Aburahamu ryari mu maso ye n'ibirenge bye. Niyo mpamvu Imana yamubwiye ngo reba iki gihugu ngo aho amaso yawe abasha kugera, ureba iburasirazuba ukareba iburengerazuba ukareba amajyepfo n'amajyaruguru ngo aho hose nzahaguha ngo kandi ugitambagire. Ni ukuvuga ngo aho yabashaga kureba akanahatambagira kwabaga gusa no kuhashyira imbago, cyarangiye gihindutse igihugu cye. Uyu mugabo wasimbuye Mose witwa Yosuwa mwene Nuni, ibanga ryari riri mu birenge kuko Imana yaramubwiye ngo aho uzakandagiza ubworo bw'ikirenge, the sole of your feet, ubworo bw'ibirenge byawe aho hose nzahaguha. Buri wese agira ibanga. Ahari ryawe ni ukubyuka saa cyenda, ahari ryawe ni ukuryama saa sita usenze, ahari ryawe ni ugusenga irya saa kumi n'imwe, ahari ryawe ni ukwiriza iminsi ibiri, itatu, ine, itanu. Haleluya. Sinzi ibanga ryawe wowe aho riri, ariko garuka ku ibanga ryawe n'Uwiteka. Garuka ku ibanga ryawe wavuganye n'Uwiteka. Mose yaravuze ati ndaterera umusozi kandi ndajyanayo na ya nkoni nahawe n'Uwiteka. Reka wumva ageze yuko byagenze. Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse, arwanya Abamaleki. Ni ukuvuga ngo yatoranyije ingabo ngo bagende barwanye Abamaleki. Nuhura n'ikibazo kikaba ari ikibazo gikeneye abantu, shaka abantu b'intoranwa, shaka abantu batazagusiga mu nzira. Senga Imana uyibwire uti nioneshe ni akina nani na akina nani, nioneshe, nifunulie akina nani na akina nani, tushikane bega twende kwenye nini. Haleluya. Tujye ku rugamba runaka. Yesu nashimwe. Hari igihe winjira mu rugamba abo mu rwinjiranyemo ugasanga ahubwo nibo barimo kukurwanya kurushaho. Niyo mpamvu nkubwira ngo niba waramenye Imana ikomeze kuwiteka, nshuti yanjye, ikomeze kuwiteka. Umva uko byagenze. Yosuwa yabigenje uko Mose yamutegetse arwanya Abamaleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'umusozi. Umva nshuti yanjye, nushaka kugenda wihuta uzagende wenyine, nushaka kugenda ukagera kure uzagendane n'abantu. Va mu mwuka wo kuba nyamwigendaho niba wumva ushaka kuzagera kure, niba wumva ushaka kubaka urugo rukarama. Ntabwo uzarwubakana n'umugabo wawe mwenyine cyangwa n'umugore wawe mwenyine. Ukeneye no kugira inshuti zagutanze muri urwo rugendo mbere y'igihe kugira ngo mugire experience musangira rimwe na rimwe. Haleluya. Ntabwo uzabura umusore ngo ube uri nyamwigendaho wenyine ngo wumve ibyo birahagije kuvuga ngo okay, ngo nzaterura ibyuma ngo ibituza bize ngo ikintu n'ikimpura nacyo ngo nzarwana nacyo. Hari igihe hazaza ikidakeneye muscles, imbaraga z'amaboko n'ibituza, gikeneye ubwenge kandi ugasanga ubwawe bwonyine ntabwo buri buvemo. Niyo mpamvu nshuti yanjye, uyu munsi Uwiteka yambwiye ngo nkubwire ngo aje kuguha abantu bo kugufata amaboko, aje kuguha sponsors, supporters, haleluya, abantu bagufasha. Iyerekwa iyo ritageze abantu barishyigikira, rigwa nzira. Iyerekwa uko ryaba ringana kose, aho waba warikuye hariho hose, iyo utagize abantu baza ngo bagufashe kurishyira mu bikorwa, rigwa nzira. Kuko umuntu umwe ntabwo ashobora gushyitsa iyerekwa ku aho rigomba kugera, ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu uyu munsi ndakubwiye ngo Uwiteka aguhe abantu bo kugufata amaboko, Uwiteka aguhe abantu bo kugufata mu mugongo niba bikenewe yuko ufatwa mu mugongo, Uwiteka aguhe abantu bo kukongerera ubwenge niba ibyo ukeneye kugeraho bisaba yuko abantu bakongerera ubwenge cyangwa mugasangira experience y'ubuzima mu bigendanye n'ubwenge. Mose nubwo yari yavuze ngo ndazamuka umusozi kandi ndajyana inkoni y'Uwiteka, Moses hakuyenda yepeke, alienda pamoja na Huri na Aaron, alishirikiana nao, walipanda mlima pamoja. Reka tusome umba.
yo swabigenze uko Mose yamutegetse arwanya bamareke nuko uvuga ngo umwe yagiye kurwana kuri terre kuri field kuri battlefield aho rugamba rurimo rubera kuri front line Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi reka nkubwire abantu Imana igiye kuguha n'abantu bashobora kugufasha kujya kurwana kuri terre n'ibibazo niba ari bukeneye niba atari bukeneye abigiye kuguha n'abantu bashobora kuzamukana nawe mu buryo bw'umwuka kuko buryo urugamba rurwanwa mu buryo bubiri Mose yarasimbutse urugamba rumwe arurwana mu buryo bwe bwihariye azamukana na Huri na Aroni Mose yamanika amaboko Abisirayeli bakanesha byumve neza yayamanura abamareki bakanesha nibutse ko yajyanye n'abagabo babiri Aroni na Huri uwiteka nawe uyu munsi aguha abagabo babiri yani Mwenyezi Mungu ambaye namutumikia akukabize watu wawili kabisa akina Elon na akina Huri wakushike mkono mukapande mlima pamoja jamani Imana nkorera iguha abantu babiri iguhe Aroni na Huri bo kugufata amaboko ufite ibyo ushoboye ufite ibyo ufite ibyo wasengera bigakunda ufite ibyo ushobora gukora bigendanye n'ubwenge bwawe bigakunda ariko haraho ubyerukananirwa Mungu akikupa awa watu wawili aho naniriwe niho bazazamura amaboko kandi ntabwo naje kubigusabira naje kubiguhanurira naje kubikubwira ngo Imana iguhaye abantu babiri Hallelujah, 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 Hallelujah. Aroni na Huri baritegereza kuko bari bazamukanye na Mose. No kuvuga ngo they were on the top of the mountain. Bari bari hejuru ku mpinga y'umusozi. Bakareba hasi bakabona aho rugamba rurimo rubera aho Yosua mwene Nuni ari bakanareba Mose. Bagasanga Mose nazamura amaboko gutya urugamba bararutsinda. Ariko bakongera bagacunga bakareba yayamanura bagatsindwa. Baravuga bati dukwiriye kugira icyo dukora. Ukeneye inshuti zikwitegereza zikareba ibyo ushoboye zikareba ibyo uri mukora zikabona naho intege nke zawe ziri cyangwa zikabona naho unanirirwa. Erega nta nubwo izi zari intege nke za Mose. It was not a weakness at all. Ntabwo yari weakness ntabwo zari intege nke yahubwo nuko umuntu ibyo ashoboye agira urwego abishoboraho supime kwanza unyanyue mikono au uyinue mikono juu gerageza uzamura ibiganza uzamura amaboko gutya umara iminota 30 ukubita isaha uraza kugira ngo ahangaha kuri za biceps na za triceps ikinyarwanda kiza bahita ngo ni ku nyama y'abagabo niba abagore batayigira simbizi ariko nuko nyine ngira ngo abagabo baba bafite hano hakomeye cyane niyo mpamvu babyitiriye gutyo uraza kugira ngo bashyizeho baziritseho nk'ibiro 10 birimo bimanura Mose nuko byamugendekeye shuti yaje umushumba wawe burya afite ibintu ashobora guhagarara gahangana nabyo ariko iyo bitinze ne warananirwa he or she need your backup prayers akeneye imbaraga zawe nuko nawe uyu munsi akubwiye Uwiteka ngo aguhaye abantu bo kugufata amaboko ni nako nawe ubereyeho kugira ngo ufate abandi amaboko aho bananiriwe maze amaboko ya Mose araruha bajyana ibuye bararimutega ryicaraho igice gikorwa cya mbere bakoze Aroni na Huri baramira amaboko ye umwe ruhande rumwe n'undi rundi amaboko yarakomera ageza ku izuba rirenga nyumvira ari ku muntu wazamuye amaboko guhera mu gitondo kugeza ku kirengarenga cy'izuba kandi ntuze kugira ngo izuba ryo muri Isirayeli cyangwa ryo mu burasirazuba bwo hagati rirenga nkuko iryacu rirenga hari igihe rishobora kurenga saa mbiri hari igihe narindi yo rirenga saa mbiri na 48 zishyira saa tatu nuko biteye kandi si naho honyine n'abari i Burayi murabizi hari igihe izuba ritinda kurenga hano Bibiliya nibivuze ngo ageza ku izuba rirenga ntugire ngo rirenga nk'iryacu saa 11 saa 12 aho ngaho shobora kuba ryararenze na saa 3 uyu munsi ariko kuko yari afite abantu bamufasha amaboko ntabwo yigeze ananirwa ndashaka kukubwira rero ngo Uwiteka aguhaye abantu bagufata amaboko batuma urugamba watangiye ururwanuka runesha kandi tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga
tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Haleluya. Yosuwa atsindisha abamareki n'abantu babi inkota. Uwiteka abwira Mose ati andika ibi mu gitabo by'urwibutso, ubwire Yosuwa ko nzakuraho rwose kwibuka ko abamareki bakibagirana mu munsi y'ijuru bose. Mose yubaka igicanira cyita Yehova nize, aravuga ati Uwiteka yarahiriye ko azajya arwanya abamareki ibihe byose. Iki kintu Uwiteka agiye kugukorera kuri uyu munsi kiburwibutso. Uyu munsi wandika ahantu uvuga uti Imana inyemereye support, Imana inyemereye abantu bo kumfata amaboko, Imana inyemereye abantu, haleluya, bo kubana nanjye mu rugamba, kandi uru rugamba narutsinda, sinzongere kurutsindwa ukundi. Izere, dufatanye gusenga, tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga nshuti yanjye. Tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Wowe ndagusaba ngo wizere gusa. Wizere iki ijambo ry'Imana rimaze kukubwira. Ubutumwa bw'uyu munsi, it was like a prophetic message. Kari ubutumwa bwa gihanuzi. Cyo nari ngendereye ntabwo kwari ukwigisha cyane cyangwa guhugura. It is just a prophetic message. Whoever will receive it prophetically, it will be according to his or her faith. Tugiye gusenga. Mana, uri Imana nzima. Sengeye umuntu wese wumvise ijambo ryawe muri kano kanya. Wumvise ubu buhanuzi bunyuze mu ijambo ryawe Data mwiza. Aho yaracitse intege amenye yuko ariho umwoherereje abantu bo kumufata amaboko kugira ngo akomeze, kandi kuri uru rugamba atazongera kururwana ukundi. Nk'uko Mose yubatse igicanira akakitwa Yehova Nisi kuri uriya munsi, reka nabo bandike ikintu cy'urwibutso uyu munsi bawita izina aho bemereye ubutabazi. Haleluya. Wari umaze igihe arwana n'ikibazo cy'uburwayi bw'igihe kirekire. Ayo maboko yaza mu buryo bwo kumukiza uburwayi. Umaze igihe arwana n'ibibazo by'amadeni no guterezwa za cyamunara, abo kumufata amaboko baza ari mu buryo bwo kwishyura. Kubera yuko buri wese uzi urugamba arimo arwana kandi uzi aho yananiriwe. Haleluya. Haba icyubahiro rero ko ubikoze. Ubuntu bwawe ni bwigaragaze mu izina ry'Umwami wa Yesu Kristo. Amen. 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 Imana yacu ni Imana nzima. Imana yacu ni Imana nyir'ububasha. Ivuga ibintu ushoboye, ivuga ibintu izakora, ivuga ibintu izasohoza, ivuga ikintu ifite mu bubasha bwayo. Imo ndasoza. Ariko ndimo nasoza nkubwira ngo wizere. Wizere nyabona. Iri jambo hari uburyo bw'uko niba warikurikiye live, hari uburyo bw'uko ushobora kuribona ari audio, hari uburyo bw'uko ushobora kuribona ari video, ukongera ukaryumva ukarisubiramo. Ubutumwa bw'ubuhanuzi hari uburyo bw'uko wabusangiza mugenzi wawe utabashije kwikonekta online, igihe bwari live. Unyandikire kuri nimero 07 788 651 569 cyangwa se unyure kuri platforms zanjye zitandukanye, haba kuri Facebook aho ryanyuze Facebook Live, wareba Pastor Viva Vincent, cyangwa ukanyandikira kuri email pastorviva.pcm@gmail.com. Yesu akumpere umugisha. Oh, uri mwiza Yesu.
so me. Less of me. Jesus, I need more of you. God bless each and every one who have followed me on different platforms. See you next Sunday, same time, same venue. Tuzasubira ku cyumweru gitaha, abo twahuye kuri Facebook Live. Tuzongera duhure guhera ku isaha ya saa munani, abo twaganiriye kuri Zoom. Tuzongera duhure ku isaha ya saa munani, hanyuma Yesu abamuhera umugisha. Kandi mu gihe kitarambiranye ubu butumwa urabugeze no kuri YouTube channel yanjye wareba Pastor Dr. Viva Vincenzo Paul hanyuma uraza kubusangaho kugira ngo niba ukeneye kubusangiza abandi bantu batabashije kubukurikira ndabizi hari ibice by'isi byarangije kugera mu isaha biri mu gicuku twebwe mu gihe mu Rwanda turi kumanywa bo bakaba bari mu rukerera abandi bakiri mu gicuku ukeneye kuza kubasangiza ubu butumwa kugira ngo ubutumwa bwa gihanuzi nabo bube mu buzima bwabo. Yesu akumpera umugisha. Niteguye kumva ubuhamya, niteguye kumva amashimwe ari bukurikire ubu butumwa maze gukurikira kuko nta jambo Imana ishobora kumanurira ubusa kandi ijambo ryose rimanutse Uwiteka ariba inyuma. Yesu abampere umugisha.